guhayikaze ni kuri Dr Bob Rwanda nge ndi Dr Bob Sumayire ni umuyoboro mwiza twabashyiriyeho kuri ibyo bibazo byinshi bibaza bitandukanye kuri Dr Bob Rwanda twadutumira inzobere cyangwa se aba specialist batandukanye kugira ngo bagusobanurire bimwe mu byo udasobanukirwa ku ndwara runaka urugero muganga w'abana pediatre muganga w'indwara z'uruhu dermatologist abaganga b'indwara z'abagore si byo gusa tuzabazanira abimirire nakora iki kujyaho nige neza kurya neza ni gute ese nuko mfite amafaranga menshi nuko ba ikofi yange byimbe oya no mu mafaranga make ushobora kurya neza kandi ibyo uriye ntibikugireho ingaruka ku mubiri wawe ese icyo inzoga zikora ku buzima bwawe urakizi ufite indwara z'igihe kirekire chronic diseases zira ndwara bakubwiye ko zidakira cyangwa se z'abana zo igihe kirekire hari byinshi uzibazaho hano uburyo bwoma kwitwara ibyo byose n'indi bisubizo by'ibibazo byinshi mwibaza tuzabigana kuri Dr Bob Rwanda Dr Bob Rwanda duhari kubwanyu duhari kubw'ubuzima bwanyu God bless you.